Iyi nzu iherereye mu kagari ka Rukoko, ukatiye ku gicumbi kiri muri centre. Ni inzu nziza ifite ibyumba bine, douche na toilette ni ebyiri mu nzu, salon imeze neza, salle à manger nayo ni ngari, plafond bakoresheje ni gypsum imeze neza kandi iri ahantu heza. Ifite parking ishobora kujyamo imodoka ebyiri kandi ziparitse neza. Muri kubona ko karitsiye turimo ni karitsiye nziza cyane. Ikindi kandi ifite igikari kigari, hariyo ikigega ndetse hakaba n'andi mazu ayunganira ari mu gikari. Uriya muryango ni umuryango usohokera inyuma mu gikari, hariya hariyo inzu ifite icyumba na salon. Ni inzu nziza cyane, muri kubona ko ari ahantu heza. Ikindi kandi muri kubona ko hano imbere naho hari undi muryango umeze nka boutique. Ni salle nini, salle ushobora kuba wakoreshamo uyicururizamo ndetse ikaba yakwinjiriza amafaranga atari makeya. Rero reka tugende tubereka ukuntu mo indani mu gipangu hagiye hameze. Tukinjira muri kubona ko iyi nzu ari inzu nziza cyane, inzu ikomeye. Ikindi kandi muri kubona ko ifite amakoroni mu mpande. Hano hantu ushobora kuba wakomerezaho wubaka etaje. Parking yo nayibabwiye ni imodoka ebyiri kandi ziparitse neza. Reka tugendane mu nzu tubereke naho ukuntu hagiye hameze. Ko iyi salon ni salon nziza cyane, salon yisanzuye. Plafond nk'uko nari nabibabwiye ni plafond ya gypsum. Salle à manger nayo muri kuyibona ni salle à manger ngari kandi yisanzuye. Muri kubona ko iyi salon nta kintu na kimwe wayinenga. Muri kubona ko iyi ni ya nzu ifite icyumba na salon ndetse iyi ikaba ari douche na toilette byo hanze. Iki ni ikigega, muri kubona ko amazi y'imvura uyafata neza cyane. Kugira ngo ugere kuri iyi nzu uturutse mu mujyi wa Rubavu, urazamuka ukagera hano kuri Ndengera. Iyo ugeze kuri Ndengera uhita ukata hano mu Rukoko. Iyo ugeze ku gicumbi kiri mu gasantere ka Rukoko uhita ukata kuri uwo muhanda, ni metero nkeya kugira ngo ugere kuri iyi nzu. Muri kumva ko ni ahantu hafi cyane kandi byagusaba amafaranga make, imodoka irahagera ndetse neza. Uramutse ushaka iyi nzu ni ku mafaranga meza cyane, miliyoni 48 zirimo ibiganiro nizo urazina kugira ngo tuguhe iyi nzu. Turi Gisenyi Komisiyoneri, twandikiye kuri izo nimero uri kubona muri screen yawe ndetse wanaduhamagara. So let's build a better tomorrow with GC today.